perezida waruda umusaza ukuri w'imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma akaba afite 48. Murakoze cyane kubyakira neza kubw'iyo ngiye gahunda kubishanga tugiye kubitunganyamo iterambere n'amajyambere bidasanzwe giye kutunganyamo ibi yashiremo amafi dushiremo amato kongerere transport yo gutwara abantu n'ibintu mu Rwanda bityo rero haino nko ku mihanda tuhatunganye ubusitani hirya hasatira ku kiyaga tuhatunganye imboga akarima k'imboga rwa bityo rero tuzongerera ubukera rugendo bushingiye kuri ibyo byose bamukera rugendo bajye baza bota kazuba hafa aho ku biyaga transport batware yo gutwara abantu n'ibintu baroba amafi bokeza aho ibyokezo bizaba bihari boti zuba ry'u Rwanda sunbathing bityo rero bizaba ari uburyohe ndabarahiye perezida waruda arazazanye gahunda z'abaruda nziza cyane z'akataraboneka murakoze kubw'iyo ngingo Perezida Waruda mu Rwanda hose Perezida Waruda Barafinda se